Nikaze cyane muri kumwe nanjye Natasha Kiza nizera yuko umeze neze kandi uri kugira ibihe byiza uhuherereye hose mbashimira cyane mwe mwansabye yuko mbakorera imitoma ikora ku mutima w'umukobwa imitoma ituma mu byukuri umutima we uyonga ukabibonera mu maso Yesu uyu munsi rero ndagira ngo mbahereze mu byukuri icyo ukwiye kubwira uwo mukobwa kugira ngo mu byukuri yumve yuko akunzwe yumve yuko ari uw'agaciro imbere yawe ndabizi ko ukunda umukunzi wawe cyane ariko wabuze amagambo wakoresha akabasha kumusobanura neza ndetse akaba yanagutandukanye n'abandi basore baziranye cyangwa se yigeze guhura nabo ahari umara umwanya munini cyane usoma ibitabo bitandukanye ushakisha amagambo ushobora gukoresha kugira ngo ufatishe uyu mukobwa uyu munsi ndagira ngo mu byukuri ngufashe nkuko mpora mbikora mbere yuko rero mbageza muri iyi video urabizi yuko aya magambo araza asukuye neza kandi akora ku mitima yabo banza umpereze like mu byukuri kuko ndayikeneye cyane kugira ngo YouTube mu byukuri ibashe kugeza iyi video kure cyane reka turebe yuko iyi video yagirana like 200 cyangwa se 300 kwita ku muntu uko wabikora kose ubikuye ku mutima bimubera birenze kuko biba bikozwe n'umuntu akunda hari umwanditsi nkunda cyane witwa Gary Chapman yasobanuye neza mu gitabo cye yanditse The Five Love Languages uburyo ushobora kwegera umukobwa ukamubwira amagambo atuma mu byukuri umutima we uyonga cyangwa se yakira neza ayo magambo ushobora kuba wakwibaza uti ese koko ayo magambo nayabona nayavuga nanjye akora umuti mu byukuri uyu mukobwa akankunda nk'uko mbyifuza ntatsindiye rero murabizi yuko mu byukuri aya magambo hari icyo araza guhindura reba uko imitoma ikurikirana.